Se man, njyewe rero reka nkubwire, kuba nkurukore nabwo menya bigoye, cyangwa se hari irindi hurizo. None se reka nkwereke, uratambuka wiyambariye umwenda muremure ngo uri umurokore, ikirokore bakigusomamo. Abantu b'iki gihe, hari n'igihe ukundana n'umutipe muri Kigali, mwamara gukundana muri guteretana, yakumva uri nk'umwadeperi, ahita akubwira ati: "Sha, wapi pe." We. Abarokore Ntabwo baragoye. mwabonye umukobwa bino bintu bya surprise, ko ahamagara umujama nyine ngo bagiye ngo bino byo gutungura umuntu, ngo babanze bamubaze chéri we, aba yivugiye undi mukobwa, yivugiye undi mukobwa, umukobwa arasara, umusore aramubwira: "Reka mubwire rero, wewe nabonye uri umurokore, mbona ntabwo byavamo, nakwangiye ikirokore cyawe, kuko uburokore nta kintu mwamarira, mukomezanya uburokore ngo muzagire ivi na ivi." Njyewe Ariko nakundanye mwabanye. n'umutipe, tumaze gukundana arambaza ati: "Se chéri, wakoze warwaye?" Mvuze ngivuga oya, yahise ambwira ati: "Shanga, umukobwa w'isugi aragora, ntabwo twakomezanya." Nanjye nagize gutya rero, nagize gutya, umusore arampamagara, turavugana, mubwira ko ngiye kumureba. Ati: "Se karibu, tukwakirize iki?" Ni fanta iyihe se, citron cyangwa pineapple? Oh mana we, ubwo se turaganira wanyweye fanta? Rero ndavuga ese fata ikibazo, niba nta bushobozi bwa fanta ufite, gonzanira amazi, nta kibazo. Uretse urajya mu gakoni gute? Nta gakoni kameze gate? Ese urafata inkoni yinkubite, mba ngiye mu nkoni wapi? Ubwo se urabona turi bwaganire gute? Nkabona nuko Nkora wagwana. Yambwiye wagane, nabwo birananira. Ambwira kutsutsu, nabwo birananira. Arambwira ati nyamara, ati ndakora ku mupunyi, ni umupuri, ni umupunyi. Umupunyi. Nabwo birananira. Rero nyega, reka nkwereke rero sasa. Nticara hariya, ndahicara. Arangije: "Urazi se, icara neza." Ndicara, ngira gutya, ndicara ngoye. Wowe wambaye ikanzu igera Igera ku ku birenge. maguru. Gufata akaguru kamwe ukanshyireho, uko niko kwicara. Ngahita ngo hoya, ntabwo nabishobora gukora gutyo, sindabyicara kuva nabaho. Aje atavuga: "Hajya iwanyu muri abapasiteri?" Ti "Papa ni umupasiteri." "Hanyuma wowe?" "Njyewe nyine ndirimba muri korali." Rwose nabimenye, niyo mbimenya kuri umurokore. Ntabwo tuba Ntabwo tuba twaramenyanye, tundi kwicuza impamvu nakumenye. Basi si Ati uyu munsi unyiciye urama umwanya. Urama ndaguhigiza, si umbonye se? Hari ikindi se wari unkeneye kumbwira ko ushaka ko duhura? Ngo oya, ngo si byo byonyine. Ubwo rero mwabana ikirokore nimba nese abarokore tuzajya he? None se umusura yaragukorakoye? Hari Ibyo ukuntu se usura ndabizi. hari ukuntu usura Hari ukuntu umusore akajya agira ngo Namwe mwese mu izina rya Yesu. Ariko Mu izina rya erega iyo uri umurokore hari ibintu byinshi utazi. Nese umurokore ntabwo aba romantique? Njyewe mbaye mu gaturike vuba. Icya mbere. Oya, umurokore ntabwo ajya aba romantique. Ntabyo, ibyo bintu bya romantique ntabyo Ubundi tubazi. njye Nese chéri wawe iyo muhuye nyine uhita ugera hano? Ubwo yicara aho, nanjye nkicara aha ngaha. Reka Hano reka. haba harimo metero. Reka reka. Icya kabiri, Iyo nimba mpamagaye iyo ukunda irindira wumve. umuntu. Icya kabiri, nimba mvuye mu rugo mu gitondo, baramenya ngo ugiye ku ishuri, yego. Icya kabiri, nimba bamenya ngo saa sita uri ahantu wagiye, bakubarira amasaha. Icya gatatu, umwana wo mu rukore mwa ADEPR ntabwo Ntabwo yageze biriya bintu aba saa 12, abikozwa. ntabwo saa 12 zagera ataragera iwabo. Ibyo Bakavuga ko ndabyumva. Saa 12 Ese uri iyo kumwe zirenze, n'umukunzi wawe, abantu ntabwo bazi umwisanzuraho? kugarira, bahita bugarira. Ariko si umukunzi Nyine umukunzi wawe. wawe ntabwo umwisanzuraho? Mwisanzuraho gute? Icara hano nanjye nicara, umbwire ibyo umbwira. Nawe Wazanye ukunda nabivuze. ubudage bwinshi. Nawe ukunda Abatipe nabivuze bakunda ngo keya. Abatipe bakunda. Akumenyere aho yo natwe tuba dukeneye keya. Niba ukeneye keya, jya mu murenge umujyane iwawe aguhe keya. Ngo ubivuge mu rugo. Kandi nabwo Umugeni bamugoye kugira ngo Kuri iki gihe uzabona umutipe mukundana uko gusa. Nabwo kandi Umuhamagara ngo chéri, Reka nkubwire rata chéri ngo wanjye. ngiye mu masengesho. Ngo mu masengesho. Ngo bagiye mu masengesho, ngo tuzavugana ejo, ngo Kandi ngiye nayo mu iminsi ibiri. Ngo nayo iminsi ibiri. Ubwo nicyo gihe uzongera kumuhamagara. Yaguhamagara ngo: "Chéri, wansuye se?" Ngo: "Hoya," ngo uno munsi ngo hari korari ndi bujyemo. Oya, uhita uvuga. Umusore w'iki gihe. Oya, uretse ikindi, ushaka kubwira ngo makabizi, Imana itabibona, oya we, ni iki? Imana Cyangwa n'ubundi maze Imana ibibone, nujya kugusenga bakurondore ngo wowe waraye. Nigeze njya mu rusengero, nari nakoze icyaha, ariko ntabwo ari icyaha cya wapana. Twara nyine nubwa nari mvuye mu Bagatolika vuba, kuko kiliziya yacu yari kure. Nsaba mama uburenganzira, njya mu barokore. Mama w'abandi agura n'imyenda y'abarokore pe. Imwe igera ku birenge. Nibuka mama yabyo kungurira ijipo, iyo jipo sinzayibagirwa, nkayikenyerera hano mu mabere, nkanga nkayikandagira ngo nzayigurira. Noneho njya gusenga mu barokore. Noneho twagiye gutashya, twira imyumbati. Hano uwo munsi turi bujye kurara mu masengesho, twira imyumbati turayihekeye, yewe tujyana n'iyo kotsa. Nawe mwarengere. Tujyana n'iyo kotsa. Noneho tugeze tugiye gusenga, chéri, mbere yo kwinjira mu rusengero Mbese bamurondora? Nabanje gusenga. We ntabwo bandondoye, nabanje gusenga. Ngeze mu rusengero wicara wikandagira. None iyo bari kurondorera nk'umuntu, baba bati tayari nanjye bangezeho. Nuko navuye mu barokore. Ese ubundi njye mureke mbabazi, ubuhanuzi bw'abarokore mwebwe murabwemera? Turabyemera kuko birashoboka. Ubwo Njye biriya bintu ntabwo ariko Anasikira mu bantu. Oya. Biriya bintu, reka nkubwize ukuri, biriya bintu ubikoze undi imbere nagukubita urugi, nakwikubitira. Ariko ari nawe yari ryaza akagucogosa n'ibyo wariye. Hari umuntu usenga mu by'ukuri, hari umuntu usenga mu by'ukuri no mu mwuka. Mbese ariko urugero harimo simbikoze. n'ukora ibyaha. Mbwira icyo umanuriye, mbwira icyo umanuriye, ubonye iki? Ntabwo turi abantu. Uri umukobwa. Oh, uri umukobwa. Nta chéri mfite. Urababeshya. Ameze ate? Kutamanuriye ngo umbwire uko ameze kandi ugiye mu mwuka kandi? Oya, mise nkuvamo, banza uture, banza uture. Banza nture. Ahita nkuhanurira, ahita Ndayashyiramo. nkubwira iby'ejo. Atumbwira iby'ejo. So guys, nk'uko bisanzwe, yari Shania hamwe na Delphine Official na Ani.